Ya Freelance the Gangster. Hey, aya basi twatangiye, nta bintu by'indirimbo ntaki. He, dutangiranye hakuno n'umusirikare, he, wari uri hakuno ino, ni umupolisi we. Yakuvuga ngo po ibintu ni umwanda. Umupolisi hakuno mu muhanda, ba bapolisi baba bashinzwe guhagaritsa imodoka ziri mu muhanda, batangiye guhagaritsa abaturage. He, umva, ibi ni umwanda mwana. Wowe komeza utware, ndaza kubwira ukuntu ibintu biraza kugenda, sibyo? Umva, uyu ni umwanda mwana, ndakubwiye ngo wowe komeza. OK, nta kibazo, nta kibazo boss. He, bisa nkaho ari ibyihebe. Ngati mwitegure mwana, abapolisi bari imbere yacu. Umupolisi ushinzwe guhagaritsa imodoka mu muhanda arahagaritsa nk'uko bisanzwe. He, katurore, ni uku dutangiye filime yacu. Filime bayise The Gangster. He, ni uku dutangiye. Abo bahagarikije: Wat het ons hier? Mumeze mute? Middag, kaptein. Ati bimeze neza kapiteni. Lisensie? Umva, nshaka ko munyereka perime yanyu, mugire vuba. Ndayifite, ndayifite, ndayifite. He. Is jy alright nou, man? Gire vuba ariko wininze. Weer Piet. Umva, ikofi yawe niyo irimo perime. He, katurore, perime ngiyi, ngiyi afande. Wat beur? Afande hakuno yari arimo kubaza perime, afande kureba perime. Van gisteraand se vleispad. Umva kapiteni, nimugoroba twahuye n'ikibazo rwose, niyo mpamvu twatwaraga twihuta. Ati ibyo nta kibazo rwose, nta nubwo ariwo nari mvugishije. He, hakuno bahita babareka baragenda. Katurore, gusa wa mupolisi yasigaye hariya. Wat doen jy? Ry. Umva, ntibiki uri gukora mwana? Dis wat jy doen as jy die kop sien. Umva, mu gihe uri mu bibazo mwana, uba ugomba kwica ukikiza mwana. Nose tubikora ubu ngubu? Gaan langs gestop. Umva, uyu mupolisi rwose ngiye kumuhemukira rwose murangize. Umva, ceceka aho ngaho, ntabwo ari wowe umpa amategeko. He, kumbe bino byihebe birimo birapanga kwica uno mupolisi. Umva, iyo perime yibike. My neef trek af Kaap toe, kaptein. So. Umva se afande, Is goed. abavandimwe banjye rwose bararwaye, turimo turihuta, reka tujye kubareba. Jou nie praat met hom. Umva ariko wowe, kuki uri kuvuga natakuvugishije? Bite byawe? Gee vir sy wat aangaan. Umva, n'ubundi ni ibiki biri kugenda ahangaha? Ni ibiki biri kujya mbere? Wat het hier agterin? Umva, ndavuze ngo mufungure inyuma ya boot ndebe ibintu mutwaye. Nou daar by julle. Umva. Gaan jy vir sy wat Afande, waje ukadufasha. Ons is al Umva, ndababwiye ngo mufungure inyuma ya boot nze mbabwire. Mu gihe polisi ari kubasa ngo bafungure boot, he, abagabo hakuno batangiye gukurayo imbunda. He, havuyeyo indi gangster ku ruhande. He, indi gang. Ons is net op soek na Mutubabare rwose, nta kintu turaza kubakora. Murimo murajya he? He, kumbe ibyihebe byose bikurayo imbunda. He, abapolisi, mushyire hasi imbunda. Jy joune neer. Nawe turavuze ati shyira hasi imbunda, turi benshi, ntabwo watubasha. Nie bad. Nturase n'ikintu na kimwe. Kyk nie, ouens. Ons Ntabwo nshaka kujya mu bibazo ariko he, ayo twakumvikana rwose, twakumvikana. Wapen. Ngaho rero shyira imbunda hasi. Umupolisi hakuno uhagaritsa imodoka mu muhanda yahuye n'ibyihebe, biramubwira ati shyira hasi imbunda. He, umupolisi akora ibyo bamubwiye. Bazi, fata iyo mbunda nkwereke. He, ni ibyihebe hakuno, ntabwo tuzi ngo bikora iki. Kop agter. Umva, inyuma ya boot muhafungure mbereke. Luister, vat die kar. Umva, reka ndabinginze rwose, ngewe rwose nanabareka rwose mukagenda. Ek sal nie 'n woord sê nie. Nta n'ikintu ndaza kuvuga ko basi mufite, sibyo? Doen net wat julle wil. Umupolisi yakora atangira gusaba imbabazi, bamutamo. Umva ariko mugabanye aho ngaho. Sy belt. Umva, mumufate mumuhambire mumushyire muri boot, sibyo? Gooi 'n sak oor sy kop. He, umupolisi hakuno bamusize hasi. Wat weer wikkel. Umva, mufate imodoka mumushyiremo, duhita ducaho tugende. Jy sal sien. He, umva, turaza kubonana. Ibyo hakuno byose bifata umupolisi bihurire hano mu muhanda, biramupakira biramutwara. He, ntabwo tuzi ngo ibyihebe bikora iki. Wag tot die res. Ese ushaka gusigara hakuno ngo abandi bapolisi baza kuhagusanga bagufunga? Waje tukagenda wakikoryo. Ni ibyihebe hakuno, ntabwo tuzi icyo bikora. Gusa filime bayise The Gangster. He, njyewe uri gusobanura ni Sagamba Official. Hey, uraza gusobanukirwa. Tuvuye hariya tugaruka hakuno, n'ubundi turacyari muri za modoka z'ibisambo. He. Ibisambo byakomeje gutwara, ntabwo tuzi ikintu bikora. Soms my sport. Ati: "Chris, ntugire ikibazo rwose, biriya bibaho." Jy nooit die fucking werk. Ati: "Kubera iki? Kubera ko naguhaye akazi mwana k'abantu b'abaniga mwana." Jy weet is my eerste. Umva, njyewe mbabare rwose, ibi ngibi ntabwo nabikomeza, sibyo? Ugomba kukankuramo. Eee, ngomba rwose kuzanabigukorera rwose niba aribyo ushaka. Umva, njyewe nangiye no kugira ubwoba. Res van die ouens ook weet wat aangaan. Umva, ariko ntugatinye gufungwa mwana, ibyibe nkatwe ugatinya gufungwa kwe. Hano hari agasore hakuno kabatwara mu modoka, kaba gafite ubwoba, kavuga ati ngo: "Ngewe ibintu by'ibyihebe rwose ngewe ntabwo mbizi, nta nubwo mbishoboye rwose, munkure mu kazi." Bakakabwira ngo: "Rwose wowe ntukabe akabwa mwana, ntukabe umuntu nyine ushatse kugira ubwoba rwose, ujye uba sharp." Katurere ya tugaruke hakuno, hari umugore disi ari kwitwara iyi modoka, ubona ko nyine yishimye gusa ari mu nzira, hari akantu kari mu muhanda mu kuntu. He, ni umugore. Tuvuye kuri bariya b'ibisambo bari mu modoka nyine b'abagabo. He, umugore hakuno yahise akuvira mu modoka araza, hari akantu kari mu muhanda, kumbe ni akanyamasyo. Ni umugore. Tugarutse hakuno, umugore yabonye akanyamasyo. That's okay. Ati: "Ni aka kantu ni kanini cyane." Ese uri gukora icyanga wa kanyamasyo we? Ese nkufashe byangiraho ingaruka? Arabaza akanyamasyo. Ni umugore hakuno tutazi. Tuvuye kuri bariya b'ibisambo b'abagabo. He, katurore, umugore hakuno yahise avuga ati: "Wa kanyamasyo we, vayo nkwitwarire." Hy is swaar. Oh, mbega ukuntu ruremereye! Katurore, umukobwa yahise agufatira akanyamasyo akazana hakuno, akanyamasyo gatangira kugenda bitoroshye. He, ubona ko kananiwe cyane. Ya umukobwa gusubira mu modoka kuyicana, imodoka kuyicana byatangiye kwanga. Katurore ya yagezeyo iragenda imodoka, umukobwa ahita akomeza urugendo. He, nakubwiye tukurikire filime, uraza gusobanukirwa. Ubwo Alex agamba agafashemo, uraza gusobanukirwa. Ya umukobwa yakomeje urugendo. Katurore, kumbe bya byihebe byahise biza hakuno do. Umva, muze mwana, muze, twakerewe. He, kumbe ya modoka hari aho bayizanye. Umva, mwihute. He, uyu nguyu niwe uyoboye gangster yose. He, ati: "Mwihute rwose, mujyane imari mwana, mujyane imari." He, imari bayinjije mu gipangu gutyo bahita bafunga. He, ese bano bantu ni bantu ki? Abantu babona abapolisi bakabica, bakabashimuta, bakabajyana, ubundi bano bantu ni bantu ki? He, nagira ngo uze gukurikira filime witonze. Ku rundi ruhande bari kutwereka umukobwa. Uyu mukobwa ntumwibagirwe, umufate isura, ntumwibagirwe. Ese ni ikihe kibazo kiri gutera bino bintu byose? Umukobwa uri kwibaza ari ku kavatiri rwose maratwara. Nee, nee, asseblief nie, nee. Oya, oya. He, ni umukobwa ya katurore. Umukobwa hakuno yahise ahagarara ati: "Jesse." Gusa umukobwa hakuno yatangiye kubona imodoka iri gucuma. Kom nou. Kom hier. E, kubera iki ibi ngibi bimbayeho we? Umukobwa atangira kwibaza do. Umukobwa yahise ahagarara aza kureba imbere y'imodoka. Katurore, aza kureba ikibazo cy'imodoka. Umukobwa hakuno, kumbe umukobwa imodoka mirata lisansi. He, marata lisansi kandi ari ahantu mu ishyamba hagati, ahantu mu ishyamba mu muhanda hagati, nta bufasha ntaki do, na connexion ni ikibazo. He. Ja. Ni hahandi ujya ugasanga connexion nazo, no guhamagara ntabwo biri gukunda. He, nyamuneka, ibintu bikunze kubaho, wajya nk'ahantu ugasanga amaréseau ntaki, amaréseau ntakora, connexion izakora, amamega wapi. Kumbe wa mupolisi wese amuzana hakuno. Umva, kurayo cya kipaga nkwereka. He, wa mupolisi bashimuse. Asseblief, los my net. Asseblief. Wose mwandetse mwagenda rwose. Umva, muzane indi mbunda mbereke. He, wa mupolisi bashimuse ni ibyihebe, bihita bimukuraho ikintu. Ek skiet hom af, weet jy my. Umva, komeza ucecetse cyangwa se nkurase. Uranyumva wa kigabo? Gee vir Piet. Ni ibisambo hakuno do. Akiraho mwana, akira ino mbunda rwose, udukorera akazi wa mwana we. Skiet. Ese uyu wamurasa? Ja. Yego. Wys my. Ati rwose mutunga imbunda rwose, umurase, sibyo? Piet twee hande. Umurase rwose ukoresheje n'amaboko abiri. He, ni wa mwana disi wavugaga ngo ati ngo njyewe ntabwo nabasha kurasa nta sasu ririmo. Ek het al He, gesien hoe hulle op umwana yararashe asanga nta sasu ririmo. Ho, kumbe wabikora wa mwana we, kumbe wabikora. Ho, wa mwana we, uranangaje. Die safety is nog aan. Iyo mbunda rwose nta n'isasu ryari ririmo, nagira ngo ndebe ko wamwica gusa, sibyo? Umwana hakuno bamushyiramo isasu, ararirasa. He, umwana yahise akurasira umupolisi. Nog 'n keer. He, atongera, ongera urase. He, arongera arasa. Kumbe ntabwo yari arashe umupolisi, yari arashe ku ruhande. He, umwana twabonye avuga ati ngo njyewe ntabwo ibintu byo kurasa bimenyereye, nta nubwo ibintu by'ubugangster bimenyereye, ibintu by'ububandi. Wa mukobwa hakuno yarabyumvishe, ajya kureba ikibaye ku ruhande. Jy weet, He, hierdie is als jou skuld. Umva, umenye ko ibi ngibi byose ari amakosa yawe, sibyo? Ati yego. Regmaak. Uraza kubikemura? Ati ndabikemura, boss. Ni umwana hakuno baba bakoresha, ariko ukabona ibyo bamukoresha ntabwo aba abishaka. Ati uriya mupolisi murase, kandi wowe ugomba kumwica, sibyo? Asseblief, ek is so jammer. Umva, ndabinginze rwose mu mbabare, nta kintu ndi bukore. Wat stel jy voor, AJ, hè? Kom, wees jy die baas. Umva, ese wabasha kuba boss nkanjye, kuba umvuguruza buri kintu cyose? Ati ndabinginze rwose mu mbabarire. Hy het klaar ons gesê. Ariko uyu ntabwo twamurasa mwana, nta kintu yakoze uno mupolisi. Julle records. Umva, wowe ukora ibyo nakubwiye, sibyo? Umva, nta kintu ugomba kuvuga rwose. Kom seker. Nee, ek Umva, njye nyizera mwana. op die agenda nie. Wat? Ariko uyu mupolisi nta kintu yakoze, turamwicira iki? Papi se trust geld om die tik Umva, mu gihe cyose ndi kuvuga ikintu ntugashake kumvuguruza mwana, sibyo? Mu gihe nashatse gufata imyanzuro yanjye, mba ngomba gukuraho umwanda kandi nkazibisha ibimenyetso. Umva, ibyo ngibyo ntabwo ugomba kubikora. Umva, ceceka aho ngaho cyangwa nawe nkurase, sibyo? Hakuno batangira guterana amagambo. Nie dit vergeet nie. Umva, ngo ni ukuri boss se? Umva, ibyo ngibyo byibagirwa. He, batangira guterana amagambo, umupolisi guhaguruka baramumena. He, baramukubita. He, ni ibisambo. Staan daar. Staan daar. Umva, mwese muhagarare hariya mbereke, sibyo? Muhagarare hariya mbereke. He. Skiet hom, Piet. Umva Piti, murase rwose, murase. He, boss ahita abwira wa mwana ngo amurase. He, uyu mwana twabonye adakunda ibintu byo kurasa, adakunda n'ibintu by'ububandi nk'ibi. Ese uramurasa cyangwa ntabwo umurasa? Wil jy vir my werk? Ese ushaka kunkorera? Wil jy 'n man wees? Ushaka kuba umugabo? Nimba ushaka kuba umugabo, bikore. Kumba wa mugore yarirutse agiye kureba icyabaye, ariruka ageze hakuno abona abantu bari imbere. He, gusa umugore kureba abona umwana muto ufite imbunda. Umva Peter, urabikora cyangwa ntabwo ubikora? Ati ndabikora. Umwana agutungira imbunda umupolisi. He, nawe ukurikire filime urebe. Ek sê skiet. Umwana gutunga umupolisi. He, atararasa, umukobwa yahise ata hasi icupa rya Ngufu Gin Limited. He, umukobwa hakuno yabonye ibintu bidasanzwe. Was 'n mense. Katurore. SJ, kry haar. Umupolisi kuri no bahise bamurasa. He, gati mufate uriya mukobwa kandi mumufate. He, umukobwa hakuno yahise yiruka. He. As jy nie kan wen nie, dan val jy. Nimba ubasha gutsinda uno mukino ubimbwire. He, ni ku rundi ruhande umubosi uri kubwira umuntu ngo natsinda umukino namuhemba. Katurore, wa mukobwa bakomeje kumwirukankaho bya byihebe. Umukobwa abonye ibyihebe birasa umupolisi. He, kandi ibyihebe ntabwo byaguhereza. Umva, ibi byose ntabwo ari ibintu bibi mwana, ntabwo ari ibintu bibi, mumbabarire rwose. Umukobwa atangira gusaba imbabazi. Ni igiki wari uri gukora hariya? He, ni igiki wari uri gukora hariya? Umva, imodoka yanjye yagize ikibazo rwose, nari ndimo gushaka ubufasha. Ni wowe wenyine uri hakuno? Ni wowe wenyine uri hakuno? Barabaza umukobwa. Umukobwa aravuga ati: "Ndarengana, nta kintu ngiye navuga." Umva, uyu mukobwa reka tumutware. Ati: "Ceceka aho ngaho, wisakuza." He, ibyo hakuno biba byararakaye kuza ubizana aho ngo wari ugushaka ubufasha, ntabyo baba bakeneye. Cyangwa ngo ukate uwo musatsi, vayo tujyane wa mukobwa we. He, umukobwa hakuno bahita bamwikorera baramutwara. He, ni ibyihebe, ibyihebe nakubwiye ati nawe ubibonye birashe umuntu ntabwo byaguhereza. Dore wa mupolisi bamurashe yapfuye. Katurore, ibi byihebe bifitiye mission, nakubwiye turaza gusobanukirwa. He. Sy is deel Kumva wa mukobwa waramuzanye. saak. Umva, muri aka kanya tubonye umukobwa, ariko biriya ntabwo wari bube inkoni ngo bikunde. Weer. Umva, ibi byose uraza kubyishyura nanone, urukumva? Umva, ntabwo nongera kwica umuntu n'umwe. Wa mukobwa baje bamwikoreye. Wa mukobwa bahita bamushyira hakuno. Gaturore. Piet se kar het gebreek. Uyu mukobwa yatubwiye ko imodoka ye yangiritse, ngo yari ari gushaka ubufasha. Ubufasha, ibyo se wabibwira ibisabo? Kumba wa mupolisi yatangiye kweguka. Doen wat jy moet doen. Ati: "Pete, ufite akazi kawe ko gukora." Jy ook nou 'n probleem. Ariko ufite ikibazo. Ons mos nie met kos nie. Njyewe mama wanjye yanyigishije kujya nakora ikintu cy'icyana kimwe. Ek eet eers. Katurore. He, hano hantu hari ikiryo mwana tugomba kurya. Ntabwo mubibona ngo bice umuntu ngo bahite bamurya. Katurore. Kans, Piet. Ese Pete, uriya mukobwa uramurasa cyangwa ntabwo umurasa? Jy. Ati: "Ntabwo nongera." Kop of stert. Umva, abantu tugomba kubarangiza, ejo bundi batazaduteza polisi. Murangivu. Een Do. voorwaarde. Kumva wa mupolisi disi ntabwo yigeze apfa neza. Een wat eet. Gaan hom met skiet. Umva, umuntu rwose waje mu kazi ka mbere niwe ugomba kwica uriya mukobwa. Is jy in? Kandi ni wowe, sibyo? Ni wowe ugomba kwica uriya mukobwa. He, kati bose babarangize. He, ikibe hakuno cyaraje, baramubwira ngo aticure umukobwa, araza aramufata. Do. He, Dit sit ubanza ibi byihebe bishaka kumufata no ku ngufu we. man. Umva, ibi ngibi rekera aho mwana. Miskien wys ons. Ariko uwo mukobwa mushobora kumuha andi mahirwe akaza kutubwira ikintu yari ashaka hakuno. Wa mupolisi yatangiye kwegera imodoka ya polisi ngo acike. Umva, reka tudiringe n'uyu mukobwa, sibyo? AJ. Wat is Umva, ariko kudakora akazi bimeze bite? Umva, njye ntabwo nakica uriya mukobwa mwana, muranyumva? Njye ntabwo nakica uriya mukobwa, mushaka undi muntu mumwica, undi muntu umwica. He, hakuno bosi yumvishe ko biri kwanga. Sorry, Jay. Umva, mumbabarire, ibi ngibi ngiye noneho mbyikosorere. Katurore. Wat is haar naam? Ikirere cyatangiye gufata umukobwa. Umva, izina ryawe ni irihe? Karabel, jy gaan verseker my praat. Ati: "Chérie, ndagukunda rwose, ugomba kumpa imizigo." Nimba imizigo ari iki? Umva, akira icyuma mwana umurangize. Katurore. Ikiba hakuno cyakuyeho icyuma. Wat is jou naam? Umva, urambwira izina ryawe cyangwa ngukate izosi. Izina ryanjye ni Emma. Ati: "Iki uri igipfamatwi, ndakubwira n'ibindi byose ntubyumve." Ati: "Banyita Emma." Wowe ko ufite akazina keza se mwana? Ufite akazina keza, Emma. Umva, murimo murangiriza igihe cyanjye. Hey, umuhungu bamubwiye ati umukobwa bamwice. Umva, vayo, vayo ukinane nanjye, vayo ukinane nanjye. Ikirere gifata umukobwa kiramutwara. Umva, vayo, vayo agakobwa we. Umuhungu bamubwiye ngo ati yice umukobwa, amufate ku ngufu, yamufata ku ngufu, yamukorera iki, ariko birangira amwishe. He, umukobwa hakuno batangiye kumukubita amapingu. He, gusa wa mupolisi yegereye ya modoka ya polisi, ayijyamo agiye gucika mu gihe bano bari kurangara. He, mu gihe hano bari kurangara, umupolisi yacitse. Umva, reka turebe ibiganza byawe. Ati reka turebe n'amabere yawe. Umukobwa hakuno disi bagiye kumufata ku ngufu. Yo, umukobwa hakuno disi bagiye kumufata ku ngufu, gusa umupolisi yahise acaho. Umupolisi hakuno yahise acaho. Mama we, umukobwa hakuno arabibona, yaga no kurabura we. Umupolisi hakuno yahise acaho mu gihe byari byarangariye umukobwa. Umupolisi yahise acaho. Hey, ibyo hakuno nabyo birakurikira. Hey, no ku isasu ryinshi katurori. Hey, ati mugire vuba mwana, dufate uriya mupolisi. Hey, atajya kuduteza abandi. Hey, katurori. Hey, boss ahita akurayo machine gun. Hey, namwe murasize machine gun ziba sirenze. Hey, katurori. Hey, umupolisi hakuno aracitse. Hey, ashobora gucika akajyana amakuru menshi, hey, y'ibi byihebe ibintu bakora. Hey, gusa umukobwa nawe hakuno bamuzirikiye hakuno, yabuze icyo akora. Hey, katurori. Umukobwa hakuno aho bamusize yatangiye kubona akantu ko kakuma yafunguza ririya pingu. He, ibyo hakuno byirukanse ku mupolisi, byirukanse ku mupolisi. He, gusa umupolisi yahise abasiga, umupolisi yahise abasiga. He, katurore. Boss yahise akuzira hejuru y'umusozi, akukururayo machine gun, aramupima neza, aramupima neza, apima neza umupolisi. Hey, ahita amumena. Hey, yahise amumena umupolisi, nta bintu byinshi. Gusa umukobwa hakuno yakomeje kurwana nta kuma ashaka gufungurisha n'amapingu. Hey, bamuziritse bashaka kumufata ku ngufu, yakomeje kurwana. Ehe, yahise akurura ikintu cy'ikigozi do. Yahise akurura akantu katurore, aragafungura do. Yahise akuramo urufunguzo. He, yahise akakuramo ka kuma k'urufunguzo, aza hakuno afungura amapingu, ahita ayafungura. He, umukobwa hakuno tayari nawe ahita acika. He, yahise acika. Gusa gucika ntabwo azi aho ari kujya, nta ntwaro, ntaki. Enigiets is 'n wapen. Ikintu cyose cyaba imbunda, ikintu cyose ni imbunda. Umukobwa hakuno aba ari kwibuka sogokuru ukuntu yamutozaga, nimba wagiye ahantu ukuntu wakwirwanaho, akajya amubwira ati imbunda buriya ni cyo kintu cya mbere wakifashisha uri kurwana n'abantu, cyangwa se uri gucika, cyangwa se uri kwitabazwa. Do, wa mupolisi disi bamurashe. 2 meter. 2 donderse meter en jy kan hom nie vrek. Uyu mupolisi rwose twamuhoranye, nta nubwo wigeze umwica. Lief jou op, fuck nie. None ni njyewe umwishe, sibyo? Maar klaar met daai girl. Uri kubona amakosa rwose umfitiye rwose. Uriya mukobwa ugomba kumwica, uranyumva? Gakora iki? Gusa umupolisi hakuno ngo byamunaniye kumwica, ngo boss niwe umwiciye. Baravuga ati uriya mukobwa usigaye niwe ugomba kumwica. Katurore do, wa mukobwa yahise atangira gucika. Katurore, gusa nta nzira azi ntaki, yaje atwaye imodoka ahantu ntago ahazi, ubwo se baracikira he? Do, umukobwa hakuno yaje kuzenguruka ishyamba ryose aza acike. Do, katurore. Umukobwa hakuno ino bari bagiye no kumufata ku ngufu, yaje hahandi yari yasize imodoka ye. He, yahise ayizamo. Katurore, yahise ayizamo. Hari utwo yambaye, ahita aza hano muri boot. Umukobwa yahise akuza hakuno muri boot, atagukuraho igikapu, sinzi ibirimo. He, umukobwa yakora gukuramo igikapu, ahita agenda katurore. Imodoka aranayisiga, imodoka yahise ayisiga. Umukobwa hakuno ino akomeza urugendo. He, twabonye bashaka kumufata ku ngufu, ariko umukobwa akavuga ati: "Njye ntabyo nshaka, ntabyo nshaka." Nta mukobwa wakemera ko bamufata ku ngufu. Byose ni ibi. Nyamuneka abakobwa mujye mwirinda. Buriya abakobwa rwose nibo baba bafite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye. Nibo baba bafite ibibazo byinshi, ugasanga aho agiye baramushaka. Abahungu sha, abahungu namwe b'iki gihe sha, nzaba ndora katurore. Wa mukobwa yahise acika kugaruka hakuno. Hoya, hoya, hoya! Mbega umwanda! Ati cite, mbega umwanda! Wa mukobwa yagiye, ka gakobwa kagiye kwe. He, cya kirebe cyari kigiye gufata umukobwa ku ngufu do. He, cyasanze umukobwa yacitse. He, n'ibindi byihebe bivayo. Umva, wa mukobwa yagiye mwana wa ya bitch rwose yagiye. Wivuga ubusa wakakoryo, wivuga ubusa. Umva, mushake none cyangwa mwereke. Umva, ariko ntabwo ari amakosa yanjye. Bring die radios. Umva, tangaza ibintu byose no kuri radiyo, umutangaze rwose umubone. Fata imodoka rwose ugende umushaka, kandi ndamushaka ko umubona hakiri kare, Roep dit in. kandi ntihagire ikintu kibi kibaho kikaduteza abantu, Tog om die goed aan te ntiwowe uraza kubyirengera. Let's go. Uriya mukobwa rwose yajya ku itangazamakuru akavuga ibyo dukora. Mumushake paka mumubonye. Hey, hakuno bahise bajya mu mamodoka, bajya gushaka umukobwa. Hey, katurore, igihe byahise byatsa imodoka. Hey, ntabwo turamenya ibyo bakora, twabonye ari ibyihebe gusa. Katurore, tugaruke hakuno ino mu nzu, hari umusaza wari wicaye ya. Umusaza hakuno ino arahaguruka, bisa nkaho yifitiye urugo rwiza. Katurore, umusaza gusohoka yasohotse ku mbago ye n'ukundi kuntu abasaza ukuntu basaza bakagenda ku nkoni isanzwe gusa. Umusaza yarebye umuhanda uri hakuno ino, umusaza arawitegereza, ariko uyu muhanda ko nta kaburimbo nzima bashyiramo. Nimero composé data correct, nomero mwahamagaye ntabwo ibashije kuboneka, mwongere muhamagare mu kanya. Umusaza hakuno hari aho yahamagaye asanga nomero ntabwo iriho. Ni umusaza tubonye. He, uriya musaza ntumwibagirwe isura. Tuvuye hariya tugaruke kuri uriya mukobwa wacitse bashatse gufata ku ngufu. Dore aho yihishe, ni wa mukobwa do. Umukobwa hakuno disi yatangiye no kwigirira ubwoba. Yari arimo kugenda, imodoka ye imupfira mu nzira, ashaka ubutabazi, arebye asanga réseau ntaziriho, ashatse ubutabazi arabubura. None agiye kureba mu ishyamba ngo arebe ko yabona abantu bamutabara, asanga ni ibyihebe. None ahantu, reba ahantu yahise yizira gusa. Umukobwa do mu gikapu, do mu gikapu nta kindi kirimo, hibereyemo imyenda, ibiki, ibyo kurya yari bugenda arya. He, kureba hakuno disi hari ako yabonye basi kamufasha guhanagura amaraso. Do, kumbe bya byihebe biri hano hafi, bya byihebe biri hano hafi. Maar sy het haar foon saam met haar gevat. Umva, wa mukobwa yatwaye telefone, tugomba kumukurura tukamenya aho ari. Daar's nie sy nie. Hano hantu nta signal ihari ku buryo twamukurura ngo tumenye aho ari, ariko batangiye gucekinga mu modoka ye barebe umukobwa ibintu yari afite, turebe umukobwa aho yari atuye. Haar naam is Emma Leroux. Umva, amazina ye bamwita Emma, yari afite imyaka 26. Hey, batangiye kureba mu madosiye y'uriya mukobwa. Volgens haar kar se registrasiepapiere is sy van Stellenbosch. Ati imodoka ye rwose tubonye ituruka muri Stellenbosch, tubonye na plaque ye ya 897. Ati mumushake rwose mumubone, kandi ari hakuno, ntaho aragenda. Hey, ni ibyewe biba bitanga amakuru hirya no hino, bibwira abandi. Lyk soos sy iets uit haar kar se boot uitgehaal het. Bisa nk'aho ari ikintu yatwaye mu modoka ye cyari kirimo kumufasha kugira ngo ubuzima bwe bukomeze. Ni ikihebe cyakomeje gutanga amakuru Do. Lyk asof sy hier oor die pad is in die veld. Bisa nk'aho ahantu yari ari kujya, bisa nk'aho yari arimo kujya iwabo. He, hariya barabikurura bakareba imodoka se ubundi yajyaga he? Ubundi si imodoka, ubundi ni igiki cyatumye ipfa? He, kuno batangiye kubikontora byose. Ons weet waar sy is. Umva, ibi byose mugomba kubikora neza kandi mukamubona. Umva, iyo modoka rwose wowe komeza uyicunge kandi ujye uduha amakuru. Tyd om die Piet se kar te sleep nie. Ons moet Umva, twe nta gihe dufite rwose kugira ngo dushake uwo mukobwa ngo bidutware igihe, sibyo? Ons kry julle by Buri wese rwose niyanarize ahantu uriya mukobwa yaba yagiye, nanjye ndakomeza nshakishe hirya no hino. Ati boss man. Ek kan ons spoor vat. Umva, njye nagutwara ariko. Hoe nou? Uravuga ibiki ngo wantwara? Paar jobs probeer. Ek het hier Njyewe nakoze akazi kenshi cyane, njyewe ibintu byo gutwara njye ntabimenyereye, kandi n'uriya mukobwa rwose nanjye nanamutwara. Piet is dalk net bruikbaar. Oh, ako se siko kazi kawe? Rwose rwino untware. Ni wa musore ngo uyu musore ngo amenyereye ngo gutwara, ngo amenyereye gutwara sha. Ey, amenyereye gutwara. None se mbabeshye ngo nta bintu byo kurasa amenyereye? Katurore wa mukobwa hakuno do, umukobwa amarahirwa do, ibyeyi byakomeje guhiga umukobwa do. Batangiye kureba ibirenge aho byagiye bikandagira, bagenda bareba aho umukobwa ashobora kuba yagiye. Umva, ashobora kuba yagiye hano imbere, reka dukomeze. Hey, batangiye kureba inkweto nyine, batangiye kureba nyine ko ahantu umuntu aba yakandagiye, ahantu aba ari kujya. Ek hoop jou spoor sny is beter as jou skiet. Umva, ibi bintu urabimenyere rwose kurusha uko watwara abantu. Dis Ubu uravuga ukuri. Ons wil hê jy moet op Cyane rwose. Gaan rondsnuffel. As jy klaar is, dan kom jy. Ase buriya dusanze ari abahinzi bagiye baca aha ngaha, ubu twasanga ari umukobwa koko? Ni ibisambo ukuntu bari kuvuga do. Batangiye kujya basiba do, batangiye kujya basiba aho bagiye banyura. Gusa umukobwa yakomeje kwiruka do, akeneye ubutabazi bw'ibanze. Umukobwa yakomeje kwiruka do. Umukobwa kugera hakuno do, hari ako yabonye ya. Gusa umukobwa hakuno nawe, umukobwa hakuno nawe azi ubwenge do. Nawe yagiye abona ahantu yagiye aca, aho ba basore bagiye baca do. Umukobwa ahita akomeza imbere, na bya byihebe birimo biramuhiga. Katurore. Dis wat sy die kar uitgevat het. Umva, ibi ngibi ni bya bindi yakuye mu modoka. Jy het al die spore weggevee. Kumba hari ibintu basanze hakuno. Die pad is skoon. Umva, umuhanda umeze neza, kuki utari kumubona? Maar toe nou, Piet. Umva, ibi ngibi biri hakuno yakuye mu modoka nta kintu byatumarira, reka twe dukomeze dushake umukobwa. Reka duce muri ino nzira ariko turamubona. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy is seker al klaar moeg. Uriya mukobwa yatwaye ibintu bikeya, yabonaga biri buze kumunaniza, atwara ibintu bikeya gusa. Wat sy uitgeval het. Ek dink sy het Ndabona n'amacupa yose y'amazi yose yagiye ayamara. gehad nie. Rwose uriya mukobwa araza gushaka amazi, kandi inyota hakuno iba yishe umuntu. Maar ek dink sy's bang. Sy's moeg, verdwaal en sy's dol. Uriya mukobwa rwose afite ubwoba ndetse n'inyota nabonaga yamwishe. Sien daai twee spoor. Dis wat sy gaan vat. Maar dis makliker. Uriya mukobwa rwose araza kwegera kiriya giturage kiri imbere, ajye kwaka amazi, ndetse n'inzara yamwishe cyane. Maar nog een probleem. Icyo ntabwo aricyo kibazo kiraza kumutera cyane, ariko araza kugikenera. Jy was reg. Umva, bavuga ukuri karemani. Gusa bageze hano ku muhanda do. Umva, dukomeze imbere, dukomeze imbere he. Gusa hari imodoka yari iri mu muhanda igenda, irimo umusaza hakuno uri kwinywera agakawa do. Umusaza arimo agenda do, ni undi musaza arimo agenda mu kavatiri kiwe ya. Umusaza hakuno ino yahise ahagarara, avamo. Umusaza kuza do, umusaza kureba imodoka hakuno, yarebye mu nzira. Eyi modoka wagwane. Umusaza kureba mu imodoka mo imbere. Iyi modoka mbonye mu nzira, ubundi vipi zayo? Umusaza ahita akuraho ya madosiye. Emma, bisa nkaho uno musaza ari gushaka wa mukobwa wita ngo ni Emma. Ati Emma. Umusaza yahise abona imodoka ya Emma, bisa nkaho baziranye. Yakomeje gushaka Emma, yamubuze. Emma ni wa mukobwa yari yashimuswe, wa mukobwa wari washimuswe. Yakomeje kureba, umusaza yakomeje guhamagara ngo Emma. Emma yaramubuze. Umusaza hakuno yahise yisubira mu modoka do. Wa mukobwa hakuno yakomeje kwiruka do, arimo arashaka ubufasha, yabubuze. Yaje hakuno ino akurayo shomeri, atangira kujomera. Ashomeye abona bya bisambo birimo biraza. Hey, birimo biramusanga, birimo biramusanga do. Wa mukobwa yakomeje kujya asubira inyuma do. Ya, umukobwa barimo baramuhiga. Ya, umukobwa yakomeje urugendo. Aza hakuno yambara ibyo yambara, akomeza urugendo. Gusa n'ibyihebe biri gukomeza bishaka umukobwa, ntago byahagaze. He, ibisambo hakuno byarambiwe gushaka umukobwa. Umva, umukobwa ashobora kuba yaciye muri ya nzira. Twee spoorpad bly. Umva, numvaga araza kujya muri cya giturage. Ibyo bintu biratangaje. Kubera iki? Miskien is dit desoriëntasie. Umva, ashobora kuba wenda agiye kujya ahandi hantu tutazi, ariko reka tureke gupanika rwose, turamubona. Si byiza cyane do. Ni umusore hakuno gukomeza ubarangira, umusore ubuze ibintu byo gushakisha abantu, byo gutwara do. Wa musaza hakuno yahise yizanira imodoka hakuno ino, yahise ahamagara telefone iri mu rugo do. Ja? Ati yego. Mani Senekal. Hayi. Ese muvandi, wambwiye wa mukobwa wawe nimba atwara ya modoka y'umweru nkabimenya? Ese wamubonye? So 20 km van Umva, njye ndi hano hakuno mu muhanda, uvuye mu rugo ngaho mu birometero 20. Ek sien haar net. Ariko imodoka ye rwose nabonye yangiritse, imeze nabi. Okay. Ati ndi mu nzira nza. Ati ndaza kukubona rwose, tebuka. Barimo barahiga wa mukobwa. Ah, bisa nkaho ari umwana wabo nyine. Umusaza yahise akomeza urugendo, gusa na wa mukobwa yabuze inzira imutashya, nta modoka, nta ki. Gusa umukobwa kureba inzira ni nini kugira ngo azapfe kugera mu giturage cyangwa kugera iwabo biragoranye, nta modoka. He ari aho bya bisambo nabyo byakomeje guhiga umukobwa, byamubuze. He ibi bisambo nakubwira ngo ntabwo byakureka mu gihe byamaze kumenya ko Moeilikheid veroorsaak. ari umuntu wabibonye bikora akazi k'ubusambo cyangwa se byishe umupolisi. Uwo mukobwa ashobora kujya kubarega, ugasanga leta cyangwa se ibindi bintu Girl is stupid. bibaje bibagana cyangwa se barabafunze. Sy weet ons jag haar. Moenie met my neuk nie, Piet. Umva ariko Peter, ibintu byose uri kutubwira ko umukobwa tutamubona. Kyk. Sy het drie stelle spore. Umva, aha ari rwose twibeshya inzira. Hier. Ariko reka dukomeze imbere turebe ko umukobwa turamubona. He, ibisambo birambiwe gushaka umukobwa, byarambiwe. Ibi byose ni umwanda mwana. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai. Ariko umukobwa yari ari muri ino nzira, kuki tutari kumubona? Nee, twee spoorpad teorie. Umva, banza turakoresha imodoka basi. Jy is nie sy nie. Umva ariko imodoka ntabwo twashaka umuntu uri mu ishyamba, ino si imodoka yaca mu ishyamba koko. Ons split op. Umva, dufite amaradiyo mwana, turaza no kumushakisha cyangwa se tumuhamagare cyangwa dukurire nomero ze. Jy is so seker van Oh, aho niho byasaba. Een boela daai spoor. Rwose mwe mukurure ahantu hose yaba aherereye tubumenye. Maak gou. Mukoreshe amaradiyo mwana, mukoreshe amaradiyo. Julle besigheid vrot raak. Kandi umuntu wese atanatane ashake inzira ye. Abantu bose ngo bagiye gutanatana, umwe ashakira inzira ye, kati bajye bahuza bahuzira ku byombo no ku bindi. Gusa umusaza mu modoka bafitemo akanyundo. Umusaza ntabwo yoroshye, umuntu ugenda ufitemo akanyundo hehe to. Daar spoor. Umva, ibi ni ibirenge bye. Bosman het gesien. Umva, urakora ibiki? Bosman het gesien. Nou vind jy skielik orders van daai site. Reka dushake umukobwa mwana. Dis presies hoekom ons nie kan Ibi ngibi reka tutaza kubishyira muri risque nini, tutaza kubishyira mu bibazo byinshi. Seker. Dis al. Reka rero twebwe twishakire wa mukobwa twenyine, sibyo? Aba bo bemeje gushaka umukobwa bonyine bakamwishakira tu. Wa mukobwa areba ahantu yahise aza. Water is oorlewing. Ati amazi ni ubuzima, amazi ni ingenzi. Umukobwa hakuno inyota yamwishe, ariko yageze ahantu hari amazi do, yageze ahantu hari amazi. Vuil water. Atangira kuyanywa. Kan jou stadig maak. Ati amazi yakuvura, buriya niyo utarya ibiryo amazi yakuvura. Amazi yakuvura inzara. Buriya amazi ni ingenzi, nyamuneka. He, amazi ni ingenzi, amazi ku buryo wayabura ukanapfa. Amazi ni ingenzi cyane cyane mu butayu. Mu butayu iyo ubuze amazi uhita upfa. Ntabwo wakirata ngo ufite ibiryo, ibiryo se ni ibiki? Amazi niyo y'ingenzi mwana. Tu bya byeyi byakomeje gushaka umukobwa, gusa bamwe batanatanye, babiri babiri barimo barashaka umukobwa do. Kumbe kuza do, umva, ceceka ceceka ceceka, kureba do. Umva, ngiye guhamagara. Umva, baburetse. Wat bekeer jou? Umva ariko ni ikihe kibazo cyawe? Fyn om tik te verkoop aan skool. Ese ushaka uriya mukobwa bamufata mwana bakagenda bakamugurisha? Maak hulle lekker stadig dood. Umva, uriya mukobwa tugomba kumwica twenyine. Umva, uriya mukobwa njye rwose ngomba kumufata, nanamwikundiye. Wil net soos die res van ons. Umva, uriya mukobwa reka tumubyaze umusaruro mwana, ntuze no kubibwira wa bosi ko twamubonye, sibyo? Dis okay. Umva, nimba ushaka kubibwira bosi uze kubimubwira, ariko njyewe ubuzima ubushuti bwawe nawe turaba burangiye, sibyo? Reka tugende aduhe imizigo noneho tumureke, kandi ufunge n'icyo cyombo n'ibiradiyo byose. Ati yego. Nta nubwo urafata umukobwa ngo wumve ukuntu ibintu biba bimeze, ushaka kugenda ukabibwira ba bosi koko? Eh? Mugenzi we aramushuka ati wafata umukobwa ntibaze kubwira bosi ko babonye umukobwa, bamubonye nyine. Umva, ube mu minota 10, noneho ngiye nkwereke, sibyo? Cya kigenzi cye gishaka gufata umukobwa ngo kikamukoramo akazi. Katurore ya. Okay. Jack. Ati Jack. Dankie, Manny. Ten minste wat Urakoze mwana. Is dit jammer oor die omstandighede. Unyihanganiye ku bibazo wagize mwana. Ni wa wundi wahamagaye. Oh. Ni wa musaza wahamagaye undi amubwira ngo imodoka ya Emma uriya mukobwa ati yangiritse nyibonye mu nzira. Ati vayo urebe. Umusaza agahita amubwira ati ni mu nzira nza. Umusaza kuza kureba mu modoka y'umukobwa, abona imodoka y'umukobwa hakuno yangiritse bya danger. Umusaza kureba munsi y'imodoka y'umukobwa, uriya mukobwa rwose namubwiye ngo ati agure imodoka nshyashya, ahita ambwira ngo rwose agiye kujya mu Buhinde, hari interview yari afite. Katrore ni imodoka y'umukobwa. No. Filme bahise The Gangster. Iemand het die spore gevee. Iyi modoka rwose hari abantu bayikoreye ibintu bibi. Ati kubera iki? Imodoka bisa nkaho ari abantu bayikoreye ibintu bibi. Kandi kuko twabonye ino modoka bayisaka, bareba ibyo ari byo, bareba mu modoka. Ni abandi babikoze atari ibyihebe. Wat? Ibi ni ibiki mwana? Ngiye biri kunshanga. Abasaza hakuno byarabacanze. Babonye imodoka mu nzira birabacanga, imodoka ubundi. Ese ni ibiki byaba byabereye hano? Ngiye biri kunshanga. Abasaza hakuno bakomeje mu muhanda barebe ibyari byo do. Hehe. Gusa umusaza hakuno ino yageze hano barimo barahiga umukobwa. Umusaza hakuno yatangiye kwitegereza ibirenge byagiye bica hano, ibyagiye bihatakara. Umva bisa nkaho hano hari abantu batandatu, bisa nkaho bagiye banyura mu ishyamba bakata. Reka duhamagare polisi, ndakeka aribwo bufasha twaba tubonye. Kandi mu rugo aha ngaha hafi hano ni muri kilometero 40 rwose, polisi yatinda cyane. None dukora iki? Ati Jacques ugomba guhamagara polisi igitaraganya. Umva imodoka yanjye nta lisansi irimo rwose, nta lisansi irimo. Polisi yagera hano rwose byanatinze, ntabwo twata tubikora igitaraganya cyihutirwa. Kumbe bya bisambo bibiri byabonye umukobwa, gusa cya kindi cyabwiye mugenzi wacyo ngo ati reka ngiye kwikorera umuti mwana, uriya mukobwa reka njye kumwibomorera, ubu usigara aho ngaho utaza kubwira ababosi ko twabonye umukobwa, sibyo? Igisambo hakuno cyose gitunga imbunda umukobwa do, cyari kimutunga imbunda. Hey. Umva nugerageze ikintu na kimwe ndahita nkurasa. Ati Jacques niki tugiye gukora? Ati ngiye ikintu ndi gutekereza rwose, ngiye guhamagara polisi izikemure bino bibazo. Ndakeka ari cyo kintu cyakorwa kugira ngo bino bintu bikemuke. Nakemuye ibintu byose nagombaga gukemura imyaka 10 ishize. Hey, ni cya gisambo kindi kiri kuvugana n'umuntu ku cyombo. Do. Harimo uvuga ngo hari ibintu nakemuye imyaka 10, se imyaka 10 yatambutse ibiki. Umva, ntugerageze ikintu na kimwe, ngenda kurasa. Kandi manuka hasi, gira vuba. He, umukobwa wakuno yahise afunga amazi ye do, ahita yamunagira, ahita yamunagira. Igisambo hakuno kirayafata, cyamutunze imbunda. He, ibisambo hakuno nabyo biba bifite inyota, byatangiye kwinywera amazi. Ati imyaka ishize Leer wat ek weet. Van sy so groot was. Namwigisha ibintu byinshi kandi by'ingirakamaro, namwigisha ibijyanye n'ubusirikare. Jy weet, Yego. spesmagte, Ricky. Wamwigisha se kuba umu special force? 10 jaar is 'n lang Kandi koko umukobwa twabonye yibuka ukuntu sogokuru we yamwigishaga ibintu byo kurwana, uburyo wakirinda mu gihe abantu baguteye. Twabibonye umukobwa asa nkaho abyibuka ukuntu. Katurore, cya gisambo cyakomeje kumutunga imbunda do. Vir 'n fucking Nicyo kintu twabonye cyikundiye uno mukobwa. Cyaramwegeye gishaka kumufata ku ngufu do. Cyamutunze imbunda. Wat nou? Noneho uravuga iki ubu ngubu, eh? Uravuga iki? Dit gaan nie gebeur nie, skarrebol. Wumvaga se kugufata nka gutya rwose bitari bube, eh? Bitari bube shwiti hati. Ati ndakwinginze, ndakwinginze windaso. Ati Emma, wowe ureba uranyeneye sibyo? Uranyeneye sibyo? Asseblief. Jy kan nog wegkom. Hati rwose twagera tugashinga famille bya sibyo? Ndabyumva cyane, ibyo nibyo byiza rwose, ibyo nibyo byiza, eh. Ndaza kukureka nimba ari byo ibintu ushaka. Dis 'n bose Isamba ko cyatangiye gufata akantu k'agakufe. wat mense en diere verander. Mu gihe abantu bari kugukorakora bashaka kuguhemukira, Wel is ujya ushaka ukuntu wabakubita ahantu ku buryo bahita bagenda burundu. He, ikigabo hakuno cyatangiye gusoma umukobwa do. Umva, shyuha chérie, shyuha, ariko shyuha. Cyatangiye do, igisore hakuno gifite irari do, cyatangiye gusoma umukobwa do. Umukobwa hakuno ntabyo ashaka. Ek wil jou nie seermaak nie. Ati ntabwo nshaka kukubabaza chérie, ntabwo nshaka kukubabaza. Umva, shyuha, ariko shyuha wa mukobwa we. Ikigabo hakuno cyatangiye guhohotera umukobwa. Nee, ek wil reg. Ibintu bitari byiza. Trek dit jou klere. Umva, ntabwo nshaka gukora ibintu nawe, ndakwinginze. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Umva, ariko nshaka ko nkubabaza nanone koko. Umva wa mukobwa we. Kyk dit vir jou uit. Umva, genda aza noneho kuguhemukira nutabishobora. Cyatangiye gufata umukobwa do, tangira kumufata. Ek het jou Umva, njye noneho nakwinginze, ndakwinginga. oor en oor. Ek het jou gesmeek. Umva, njye nakwinginze rwose do. Hehe. Umukobwa hakuno yahise atera icyuma umusore. Umva, papa wanjye yaranyigishije, anyigisha imyitozo myinshi, uranyumva neza wa gisore we? Sommige mense Umva, abantu rwose bameze nk'inyamaswa nkamwe, muranyumva? Hey, umukobwa hakuno yahise akora akazi. Hey, umusore hakuno yahise amutera icyuma. Hey, umukobwa yahise atera umusore icyuma, ahita anamurasa do, yahise amutera n'isasu. Hey, ese ubundi urinde, hey? Ek is dogter van Jacques Leroux, Ndi umwana wa Jacques nimba mutanzi. een verkenningskommando. Kandi ngenda ikomando rero mwayobye. Hehehe. Igisambo hakuno umukobwa yagitayemo. He, abakobwa bari aba kera. Umukobwa amaze gukora imiti do, gusa nawe kureba mu biganza do, yasanze afite icyuma, asanga yishe umuntu. Yashidutse yishe umuntu do. He, bwagezeho burira do, bwagezeho burira, umukobwa yaraye mu ishyamba. Bwagezeho buracya, umukobwa akiraye mu ishyamba. Dore ukuntu amaso asa. Katorore tu. Ek het nooit opgehou om haar te leer nie. Sy wou nie leer. Sy Umukobwa hakuno. Sy het vinnig geleer, maar nie. Sy was verbete. Tu, umukobwa hakuno du. Destyds het ek gedink dis woede. Ibintu byose natekerezaga ko rwose ari ibintu bibi, numvaga bino bibazo rwose natazabinyuramo. Umukobwa hakuno icyuma yahise akizirikaho n'imbunda ahita yizirikaho, ahita aza hakuno yoga amaraso. Selfverdediging. Umva, mukobwa namwigishe byinshi. Ati ibintu byinshi byose namwigishije, ndakeka ko n'ubundi bitazamubera ibintu bibi cyane, bitazamubera ibintu by'ubusa. Ubuzima ni imbunda. Sogokuru niko yahoraga amwigisha. Sogokuru we bita ngo ni Jacques, yahoraga amwigisha amubwira ati ubuzima ni imbunda, buriya ahantu hose uzajya ujya uzajya ukenera imbunda. Stadigheid. Voel hoe die wapen. Ati noneho uhumeka, noneho urase mu gipimo neza, urase mu gatuza. Kuva kera rwose sogokuru yigishaga umukobwa, ukabona byose ukabona nyine biri kugenda neza. Umukobwa hakuno bamwigishaga kurasa. Teken. Hey! Moet daai teken haat. Jy moet hom wil. Noneho wa mukobwa ugiye kwegera inyuma, urasemo noneho neza, noneho uhita urasa no ku mutwe, sibyo bwa? Noneho kocinga imbunda. Vat jou tyd. Fata igihe cyawe rwose witekerezeho turasa. Umukobwa hakuno kera bamwigishaga kurasa. Weet nie hoekom nie. Sy was nie bang. Uriya mukobwa namwigishije kurasa byinshi, nanamuguriye imbunda nyinshi yakeneraga cyane. Vat ek haar jagveld toe. Op 16. Nanamujyanye ku buhigi mbere afite imyaka 16. Gekwes. Toe. Twajyaga guhiga inyamaswa tukazica, tukanazirira mu ishyamba mu gihe inzara yabaga itwishe. Weer nie. Nooit weer vleis nie, want diere is heilig. Ati izo nyamaswa rwose twanagwanaga nazo rwose, tukagenda tukanazotsa rwose inyama zazo. Toe vra ek vir haar, maar hoekom? Ariko naramubajije ngo ese ngo Sê sy vir my, ibintu byo kurwana rwose ntabwo ubishoboye? Kyk hoe gekwes is jy. Hati ugomba no kuzaba papa nk'uku nguku papa wameze, sibyo? Tumusogokuru niko yamubazaga. Ati yaramwigishaga akamujyana mu ishyamba bagahigahiga. Ati yamubereye umwana mwiza, nta kibazo yamugiriye ya. Gusa wa muvandimwe basize inyuma yabonye ko mugenzi we atagarutse, tangira kwibaza ubundi mugenzi wanjye wagiye ko muri atari kumwe n'umukobwa. Boela, Bowera, umusore hakuno atangiye kuvugira ku cyombo. Bowera, umukobwa hakuno abyumva ku cyombo. Ja. Ons Bowera, het haar gekry. Waba wamubonyera? Umva, murase, murase. Eenvoudig nie, Bosman. Umva, murase, ndabona ari ku mugezi, murase. Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Umva, Bowera ashaka kurasa umuntu. Umva, mwamubonyera? Umva, ntabwo ngenda namugira, ariko namubonye. Umukobwa hakuno nawe abyumva ku cyombo. Umva, mwabigoryiwe, ni ibiki muri gukora ko mutatubwira? Umukobwa hakuno yahise abyumva ko bamutahuye ahari. Umukobwa hakuno ahita afata n'icyombo aragitwara do. Het weer begin loop. Umukobwa yahise yiruka. Umva, umukobwa arirukanse, yirukanse umuhanda wose mumukurikira. Umva, ndakubwira ati murase, uranyumva? Ndakubwira ati uwo mukobwa ntagucike, murase. He, umuvandimwe hakuno ahita amanuka. He, ndakubwira ati uwo mukobwa murase. He, ndakwinginze, uwo mukobwa murase kandi hute. He, ndakumva boss. He, hakuno igisambo nacyo kikomeza kirukanka ku mukobwa agati kite kimurasa. He. Gaan bel die polisie maar nie. Sê hulle moet die chopper bring. Niduhamagara polisi ibi byose biraza ku natwe turaza kubigenderamo. Sy gaan dors word in die hitte. Uriya mukobwa ndabizi inyota iraza kumwica. Ngiye kuzenguruka ahantu hose nshakisha ahantu hari ibirombero rwose, arigenda aza kumubona. Seker nie onmoontlik. Mwana mwihera amazi. Maar miskien Turore. as hulle haar kwaad maak. As hulle haar te Hey, ver kan. Umukobwa ntabwo ari buze kugira inzara, ahubwo ikintu kiraza kumwica. Ni inyota mbi cyane iraza kumwica, ngenda abizi neza. Dit sit nog alles daar. Kandi ndabizi ko akiri mu ishyamba. Umukobwa hakuno ngo ikintu kiraza kumwica ni inyota yonyine gusa. He, umukobwa yakomeje kwiruka, arimo arahigwa. Umukobwa akomeza kwirukanka ishyamba. Ndakeka ibintu byose wambwiye ari ukuri. Yego rwose, n'ibyo nakubwiye rwose ngiye kubikora. Ati muzehe agiye kuzenguruka ahantu hose azi ko haba amatranka. Amatranka nyine ni hahandi amazi aba ajya, ugasanga nko mu ishyamba niho amazi ahurira. Atagiye kugenda ahazenguruka arebe ko basi umukobwa yahahurira nawe, wenda ashobora kuba ariho, wenda yaba yagiye akaba ariko ariho ari kunywera amazi. Ati Bowera, umuvandimwe hakuno w'ikiyebe yageze hakuno asanga he, asanga muvandimwe we wundi bamurashe. He, do yasanze bamurashe. He, ati hoya, ati hoya, mbega ibintu bibi! He, muvandimwe hakuno do nawe yahise agira iseseme hakuno do. Hehe, ibintu ntabwo byoroshye, bayobeye ku mukobwa batazi. He, umuvandimwe we yapfuye. Umusore hakuno yabuze ikintu akora. He, ni ibyihebe. He, cyaje hakuno ku mazi, ikihebe cyaje hakuno ku mazi. He, gitangira kurya. He, buriya n'amazi barayarya, ntabyo muzi se? Hey, barayarya. Bola is dood. Umva, Bowera yapfuye. Ek sê Bola is Bowera yapfuye, yishwe n'icyuma. Ntabwo nzi umuntu wamwishe, ashobora kuba uriya mukobwa. Uriya mukobwa rwose mutamureka ngo agende, yishe Bowera. He, yahise atanga amakuru ko Bowera yamwishe. Bola se geweer. N'imbunda ya Bowera yayitwaye. Het jy gehoor wat ek gesê het? Umva, murumva ibintu ndi kuvuga cyangwa? Arimo arabwira abantu ku cyombo, akumva ntabwo bari kumwumva. Ek was reg. Umva, ndimo ndavuga ukuri, yapfuye. Dwaal nie. Kandi umukobwa ntabwo ari ahantu habi, mukomeze mushake. Do ibyibakuru byakomeje kwirukanka do. Sê asseblief vir my, jy sien Boela. Ese mwambwiye icyombo cya Bowera ko kitariho, cyaba kiri hehe? He, umusore hakuno no w'ikibe hakuno yakomeje gushaka icyombo cya Bowera, atangira kukibura. Tishit, mbega umwanda! He, ibintu byose biri kuba nabi, isosi iri kugwamo mwicisha. Mva, amazina yawe ndabizi ni Bossman, kandi icyombo ni njyewe ugifite. Umukobwa hakuno cya cyombo cya Bowera niwe ugifite. Ari kumva ibintu byose bari kuvuga, bavuga ati umukobwa aciye hano, umukobwa akamenya uko arahindura direction. Urumva ibintu byose baramufite byose. Sy geweer en 'n radio. Umva, imbunda ndayifite n'icyombo cye ndagifite. Polisie bel. Rero ubu ngubu ngiye guhamagara polisi, So dit gee kandi imodoka za polisi ziraje zibagireho aka kanya mu masaha 24, kandi ndaza kubatangana navuga ibyo mukora, ndaza kubica gahoro gahoro. Jy moet my eers vang, bitch. Ntabwo mushobora kumfata mwabisambo mwe. Skiet 'n skoot. Umva, uwo mukobwa mumukurikirane, muhite mumwica. Bly van die radio af. Kandi ibyo biradiyo cyangwa se ibyo binuze mubizimye. He, bageze hakuno. Umva, duce hariya, duce hariya. Bakomeje guhiga umukobwa. Umukobwa arababwira ati ngewe noneho ndabica, noneho ntabwo muri bumbone. Icyombo ndagifite, imbunda ndayifite, rero nanjye rero ndabafite, sibyo? Do, umukobwa yakomeje kureba do. Daar is hy. Dore ho Bowera ari. Kumbe bageze aho Bowera yapfiriye. Do, Bowera basanze yapfuye. Idioot. Mbega ubugoryi! Umva, shaka uriya mukobwa, unashaka imodoka ya yindi. Yagendeyemo rwose muyicunga, ashobora kuba ariyo agiye kugenderamo. Wag. Umva, mube muretse, mube muretse, mube muretse, mbanze nywe ku mazi. Nakubwira ngo inyota hakuno irakwica, ukumva wenda gupfa. He, nta bintu by'ibiryo ntaki. Umva, muze tugende, muve muri ibyo. Tu bakomeje guhiga umukobwa, umukobwa yabuze, umukobwa yabuze tu. Tu wa muvandimwe wa Bowera yakomeje guhiga umukobwa akurikije aho umukobwa yagiye akata. Tu yagiye akurikiza aho umukobwa yagiye akata. Buriya biriya bintu bigufasha kubona nyine umuntu aho yagiye akata, yagiye akata. Biragufasha cyane. Tu kuba umusore ari hakuno yagiye kubona ikibuye gituruka hejuru, umukobwa kumbe niwe yari ari. Umusore yahise amwica, umusore yahise agwa hakuno hasi. Baramukomerekeje. Umukobwa hakuno aramanuka yitonze. Do umukobwa nawe ntabwo yoroshye. Umukobwa yahise ashyira hasi umuhungu. Umusore hakuno do yatangiye kuzanzamuka, mu kuzanzamuka ahita afata umukobwa hakuno aramufata. Do igisore hakuno cyafashe umukobwa gitangira kumuniga. Umva, nkeneye kukwica agakobwa wa bicu. Umva, aya ni amakosa yawe kuba wishe uriya musore wanjye, aya ni amakosa yawe wa gakobwa we. Umukobwa hakuno atangira kurwana n'imbunda. Umusore hakuno atangira kurwana n'imbunda n'umusore. Umva, igihe turimo kiraducika, twihute dufate uriya mukobwa. Tu umva, ntukamvuge n'ikintu na kimwe. Umukobwa hakuno ntabwo yoroshye, yahise arangiza umusore. Umukobwa hakuno nawe yari apfuye. Tu umukobwa hakuno yahise arangiza umusore mu minota mike cyane, ahita amurangiza. Ubu amaze kwica abantu babiri. Umva, nasize hasi umwe muri mwe, ubwo nimwe mukurikiye. Umva, ngewe no mukobwa ngiye kumwishakira ku giti cyanjye. Umva, n'ibiki ngende, umva ngiye natameze neza. Umva, vayo ukomeze udukurikire, utuyobore, turagukeneye. Tu ibyo byakomeje gufata urugendo, bikomeze bihiga umukobwa bimwice hakiri kare. Nakubwiye ati ibyihebe nawe wabonye byakoze amakosa, ntabwo byakureka ngo ugende, kuko biba bizi ko uragenda ukabiteza abandi bantu cyangwa se ukabiteza igihugu cyose, ugasanga barabifunze. Kumbe wa musaza ngo ni Jack urimo gushaka Emma, hari aho yageze, yageze ku munara, yageze ku munara hahandi hafi y'amazi. Do yageze ku munara. Do araza yaje ku munara, ku mbago y'abasaza, namwe murayizi. Do umusaza ahita asubira inyuma. Do kumbe bya byihebe biri hafi kugera hakuno. Do byasanze wa murambo wabo w'ikihebe wapfuye. Do wa mukobwa nawe ari hakuno no hafi, nta hantu yari yagenda. Reka umukobwa se yagenda, umukobwa aracyari hakuno hafi. Nawe hakuno marabahiga, umukobwa nawe abarenze. Umukobwa hakuno twumvishe ngo sogokuru yamwitorezaga. Yamuhaga imyitozo itandukanye, akamutoza rwose, ukabona ibintu birimo biragenda neza tu. Umukobwa yatangiye kujomera, abona aho abasore bari, abona aho ibyebe biri. Umva Bosman, umukobwa ngiye nshobora kumubona, dore nguriya ari hariya do. Umukobwa hakuno baramubonye, umukobwa ahita amanuka yiruka do, bataramurasa umukobwa ahita amanuka yiruka. Het ja. Uramubonyera? Umva, umukobwa ndamubonye, tugomba kumukurikira. He, hakuno noneho ubu ngubu umukobwa baramubonye, bagomba kumukurikira. Mwibutse, aracyari Sagambo Official usobanura. Nimba uri mushya kuri no YouTube channel yacu, kora subscribe, like na share. Katurore bakomeje gushakisha umukobwa, babonye aho amanutse do. Gusa umusore hakuno afite ikibazo, bisa nkaho arwaye, ntabwo ameze neza do. Ibindi byihebe byakomeje gushakisha. Kyk! Umva, murebe hariya hepfo we do, bahita barasa umukobwa. Hakuno barimo baramuzuminga bakamubona, umukobwa yahise yisha hakuno do. Hey, akurayo umutwe isasu ritariza. Sy is vasgekeer, ek cover julle. Umva, uriya mukobwa ndamuzuminga neza, nasana umutwe ndawurasa. Twee guns. En ons het Umva, ariko afite imbunda ebyiri, niyo yaba afite 10 wana genda murasa do. Umusore yatangiye kuruka. Jesus, Piet, jy's 'n useless donor. Umva Peter, ntabwo ushoboye akazi kenshi man. Roer julle gatte. Wowe uzana mu kazi rwose ugatangira kuzana ibintu byo kurwara kwe. Umva, mugende rwose, njyewe uriya mukobwa ndakomeza mu kavaringi. Ati bagende, we akomeza akavaringi umukobwa. He. Umukobwa guhaguruka do, yahise ahaguruka do, abatamu nawe n'ikiyebe hakuno kirimo kiramukavaringa fiti. Ibintu ni umwanda mwana, ntabwo umukobwa bari kumubona mu gipimo neza. Want sy skiet so fucking meisie. Uriya mukobwa rwose afite isasu, arasa nk'aba bakobwa b'ibici. Hey. Umukobwa hakuno marahigwa do, umukobwa byatangiye ari kwishakira ubufasha, hari gushaka abantu bamufasha. Umva, muze tugende tujye guhiga uriya mukobwa man, tubonye n'ahantu yinjiye. He, ibyibe hakuno byanabonye aho umukobwa yinjiye mu kizu. Umukobwa byatangiye yishakira ubufasha, ageraho ajya gushaka ubufasha, asanga abo ari kubwaka ni ibyihebe. Umukobwa hakuno ahita abona ko nyine yaguye mu kintu kibi cyane. Nawe byakubaho rega, bino byihebe byamaze kubona ko wishe umuntu, wamaze kumenya ibyo bikora, ntabwo byakureka ngo ugende. Ii, biraguhiga paka bikwishe. Ibi byihebe do ni ukwiyicira abantu, bikabashimuta, bakiba, niko kazi kabyo biba bikora gusa. None se mbabeshye, filime bayise The Gangster, kandi The Gangster ni iki? Ni ibisambo. Muzarebe na za game za The Gangster rwose, muzajya munabibona do. Kumbe ndagira ngo ukurikire filime witonze. Wa musaza ngo ni Jacques, yahise ataha mu rugo. He, yahise ataha mu rugo. Yahise ataha mu rugo do. Ngo ni sogokuru wa Emma, uriya mukobwa barimo guhiga. Do. Ibyebe nabyo byahise byinjira muri cya kizu umukobwa yinjiyemo kare. Do. Gusa wa musaza yahise azana agatebe yicara hakuno no mu muhanda nk'uko bisanzwe. Do aba ari no ku mbunda ye. Do imbunda se ntabwo muri kuyibona muri pocket n'akabando ke. Gusa umusaza yahise yicara mu muhanda. Ni umusaza rwose, aba ari kwiyumvira akayaga mu muhanda. Do yicariye mu muhanda. Gusa twe twabonye ko umukobwa yatozaga ngo ni Emma yari abereye sogokuru, arimo arahigwa cyane. Do ibyo byatangiye kwinjira aho umukobwa yinjiye, byamaze kubimenya, byamaze no kubibona ahubwo. Do ibyebe byinjiye mu nzu, ni ikizu kiri hakuno. Do gusa wa musore ukunze gutwara, ukunze no kuyobora abantu, ntabwo ameze neza. Do ntabwo ameze neza, amararuka akumva umutwe uri kumurya, ntabwo ameze neza. Nakubwira ati ubuzima ntabwo buba bworoshye mu butayu, ntabwo buba bworoshye. Do ibyo byakomeje kwinjira mu nzu. Ya katurore, ibyo byakomeje kwinjira mu nzu, byamaze kubona ko umukobwa ariho yinjiye, bikimubona bita birasa. Nakubwira ati ibi byebe nta mikino yaba bifite, nose mbabeshye. Sagamba ariko ko nakazanye. Do boss hakuno yatangiye kuzuminga, abona umusore ntabwo ameze neza. Umva Pete, nudashaka uriya mukobwa ngo umwice cyangwa se umunzanire, ndaza kugusiga hakuno, urukumva? Ni wa musore. Do yatangiye kukavaringa wa musore. Do ni bosi karimo arabakavaringira, umukobwa asohoka, bosi ahita arasa. Do wa mukobwa ari aho yahingutse. Gusa twamaze kumenya ko ibyihebe nabyo byageze muri ino nzu. Do ikihebe cyakomeje kwinjira mu nzu. Do ikihebe cyakomeje kwinjira mu nzu, kibona umukobwa agihita kirasa. Do hari ibyiyeberega bifata umwanzuro wo kujya byica abantu, bikajya byicira abantu kugira byinezeze. Ibyo bintu bikunze kubaho cyane. Ati Jay, Jay, umusore arahamagara undi muntu bakorana. Gusa umusore ntabwo ameze neza, agiye gutunga imbunda. Ntabwo nkeneye kubabaza umwe muri mwe, ntabwo nshaka kukurasa. Umusore arabwira umuntu uri mu mwijima, hari umuntu uriyora. Umusore ari kumva umuntu, ntabwo nshaka kukubabaza. Nimba uri no wa mukobwa vayo rwose, vayo, ntabwo ndi bukurasa. Rimba uriyo rwose, vuga kuri yo, ndaza kukore kugenda, sibyo? Umusore ni mu mwijima ari gutinya kwinjiramo. Do umusore ahita kwinjiramo, umukobwa ahita amufata. Uva ceceka aho ngaho, ukumva ntabwo ndi bukwica, sibyo? Umva urancikisha hano hantu, uraza ukancikisha nsezeranye. Umva, imbunda zanjye rwose nazo mfite zihagije, ntabwo nagukura ahangaha. As jy ophou, hardloop. Umva, ariko ngewe nugerageza kwiruka ndaza kukurasa, uranyumva? Oh, ngewe ndagusezeranya, ntabwo ndibwiruka, sibyo? Kandi uraza komereza iyo mbunda, urakumva? He, umusore yemereye guhereza uno mukobwa imbunda akamureka akagenda. Umva, mumurase uno mukobwa ari hakuno, muze mumurase. He, umusore ari gutangaza ngo umukobwa bamurase, bahise bamwica. He, icyuma cy'umugongo. Umusore agitangira kuvuga ati mumwice umukobwa, mumwice. Piet, wat gaan aan? Umva, ariko biri kugenda bite, Peter? Peter avuga bamwishe. Peter ari gutabaza, bamwishe kera. Umusore akivuga ati ngose ngo ati ngiye ntabwo ndi bwiruke, ntabwo ndi bugutangaze, akibivuga ngo mumwice twamubonye, bahita bamushyiramo. Umukobwa ahita amushyiramo icyuma cy'umugongo. Umukobwa nawe ntabwo yoroshye do. Umukobwa twabonye avuga ati rwose ngenda bamara rwose, nta n'umuntu undi busigaze. Basi bose hakuno do nawe akomeza guhamagara abantu bose, Jay na Peter, akomeza guhamagara ibyebe byose. Ibyebe byose ntabwo biri kumwitaba do. Bose atangira kuzuminga arebe ibijya mbere do. Ni ikihebe gikuru. Bose abonye ko biri kunanirana ahita amanuka. Yabonye ko binaniranye do. Wa mukobwa hakuno nawe yakomeje guhiga ibindi byihebe do, tangira kwihisha kubwira ngo aka kazi ntabwo kaba koroshye do. Ikindi kihebe cyakomeje gushakisha ya. Tumaze kubona ko umukobwa amaze kwica abantu batatu. Hey! Umukobwa bahita bamumwambara. Hey! Umukobwa atangira kurwana n'umusore do. Hey! Umukobwa hakuno bamushyiramo do igisore hakuno do. Hey! Cyasizemo umukobwa do. Ayiwe data we, umukobwa hakuno yamwubise izuru. Mbega ibintu bibi! Hey! Umukobwa hakuno acunga umusore, umukobwa gufatira ikibando, hey! Gukubita biranga. Hey! Umva, ndakurasa wa mukobwa we, nukomeza ibyo bintu. Mbabarira, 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 mbabara rwose, ntabwo ntongera, sibyo? Ntabwo nongera, ntabwo nongera. Umva, ibintu ni umwanda bwana, uri kunyumva? Uraza tugende cyangwa? He, ahita ashyiramo umukobwa. He, ikigabo hakuno gishyiramo umukobwa. Umva, ikintu cyose uraza gukora ndaza guhita nkwica. Ikintu cyose uri buze gukora ndahita nkwica. Ntabwo ngiye ntinya kurwana n'abakobwa, uranyumva? Nimba ubona ko ndi umusore ungana gutya, ntabwo ntinya kubarwana nabo. Maar meisie regtig in die kombuis. Ndaza kukwereka ko abakobwa batarwana n'abagabo bacu kandi banatumenyera, ukumva? He, ngo araza kumutobanga rwose anamwice, amwice nk'uko babaga inkoko. Gusa umusore hakuno n'umukobwa atangira kumuzengereza. Hey, umukobwa hakuno do. Hey, umukobwa bamuzengereje. Hey, umukobwa hakuno nawe ntabwo yoroshye, ni inzu ntabwo yoroshye. Ehe, ahita afata agashoka do, ahita yica. Hey, agashoka ahita agakubita ku mugabo. Hey! My favorite kombuis. Umukobwa hakuno nawe ntabwo yoroshye. Ikintu cyose wavugaga cyari ubusa, uranyumva he? Strike. Mbega umuntu w'umugabo, mbega umugabo w'akabwa! Umukobwa niko yahise avuga, ntabwo ari njyewe ubivuze. Umusore yamubwira ngo ndaza kukwica wa mukobwa nk'uko nica agakoko ko ndi kubaga. Umukobwa ahita avuga ati yewe, ibyo wavugaga se si wowe ubaye inkoko? Umukobwa ahita avuga ati mbega umugabo w'akabwa tu! Umukobwa ataravayo bose yahise amutunga imbunda. Umukobwa yari azi ko birangiye. Net een om te gaan, bitch. Iki nicyo gihe kugira ngo ngende. Hulle was vervangbaar. Ni wowe ugiye gusimbura bariya Meer bose. vir my. Kandi ni wowe nashakaga. Umva, nukenera kuba uri muzima, ntabwo biri bugukundire. Oh, bose hakuno gushyira hasi imbunda. Noneho reka ndebe ko kuba muzima biri bunkundire. Maak my Sibyo? dag, Bob Lap. Nyemerera umunsi wanjye basi urangire neza, sibyo? Bose bafata pistori. Umukobwa hakuno atangira kubara, bosi aramubara, bose barabarana. Do, bose bafite imbunda. Ati bose bagiye kwemerezanya. Teken. Mu gihe ushaka gupimira mu gipimo rwose, urabanza ukareba neza, ukabara umuntu, ukamureba mu maso, ndetse ukamupimiranya ku mutwe, sibyo? Ukamupimiranya kandi ukareba ikintu wakiteguye. He, umukobwa yatangiye kwibuka ukuntu sogokuru we yamutoje. Umukobwa wakora atangira kureba umugabo to hehe. Umukobwa yahise asimbuka, ahita akubita umugabo, atamushyiramo. Hey! Ikebe gikuru bahise bagishyiramo, ari nako sogokuru wa Emma, uriya mukobwa, yakomeje kwicara mu muhanda atazi ibijya mbere. Do, ubu si ubusogokuru uyu wa Emma azi ibijya mbere koko? Do, katurore, sogokuru wa Emma yatangiye kurira disi, yabuze umukobwa we. Umukobwa rero yamubuze, ehehe, hatangira kurira disi. Kumbe ntabwo azi ko umukobwa yamenyereye nabi abantuza, yamenyereye nabi aba, muranyihanganira, ntabwo azi ko ibyihebe byose yabyishe, ntabyo azi tu. Umusaza guhaguruka, ye guhaguruka kureba mu muhanda. Do, yaje yiruka, umusaza yaje yiruka, katurure. Do, do, hey, cya kigabo ukuntu byagenze. Hey, cya gisambo gikuru bagisizemo gusa, n'umukobwa hakuno nawe bamusizemo. Hey, barasanye bose, barasanye gusa, n'umukobwa bamurashe gusa, icyebe gikuru bagisizemo cyo cyapfuye gusa, umukobwa we yakomeretse ariko nawe bamurashe, ntago ameze neza. Nakubwiye ati ibi bintu bikunze kubaho, waba ugiye gushaka ubufasha ugasanga abo uri gutakira ni ibisambo, ugasanga ibyo ubonye urabizize. Buriya umuntu azira ibintu yabonye, ntago ari ugupfa kugenda ngo ugiye kwaka ubufasha. Ugiye kwaka ubufasha se? Ya na filime yacu nuko igenze, ubu ngubu nibwo filime itangiye. He, Emma hakuno yahise abonana na sogokuru we, bahise babonana, na filime yacu nuko igenze. Si ubu si irangira? Nabakundaga cyane, njye banyitaga Sagamba Official, ni njye wari urimo gusobanura. Ntimuzacikwe n'izindi zose tuzajya tubagezaho. Umukobwa Emma hakuno yamaze kwica ibisambo byose. Sogokuru, ndagushimira ko wanyigishije kurasa. Dis hoogtyd. Ati iki nicyo gihe cyose wari bumbwire ukuntu byabaga bimeze. Yo, umukobwa hakuno yahise abwira sogokuru, amubwira ati warakoze kunyigisha kurasa. Na filime yacu nuko igenze. Ciao ciao, ciao ciao, tuzahure no mu zindi filime.